Mbese koko Imana yatoranije Abanyafurika ngo bakore umurimo uheruka. Icyo ni cyo ngira ngo tuza kuganiraho muri aya masaha mu isaha ya saa moya. Ariko icyo impamvu iki gihamya nshatse kugira ngo noneho duhite turi by'iki gihamya ni uko mu byakozwe n'intumwa cyangwa cya munani ku murongo wa 30 mwibuke ko ari ahandi wa Munyetiyopiya yari kugenda wari gusoma ibintu ariko atari kubyumva ndibwira ko aribyo byagenda none biba abantu bagasoma igihamya bagasoma igihamya ariko ntibumve impamvu zacyo none bagahita babifata nk'aho bigiye kubihamya ibyo bagiye kwigisha abantu kubera ko noneho iyo kintu kiza kiri gutsindagira bya bintu n'ubundi biyumviraga mu ntekerezo bigatuma rwose bumva ko ari abo babi noneho koko hari ikiruhuko cy'ishyaka rikomeye cyane rigomba kuziraho kugira ngo ibyo bikorwe ariko muri ikintu cyo kuba iyo myumvire ibitamye imeze gutyo ni so mpamvu ari amagambo yo mu migani igice cya 18:17 atubwira ngo iyo umwe avuze washobora kumva ko ari ko kuri ariko noneho n'undi yagarutse akagira icyo avuga kuri iyo ngingo usanga ahubwo noneho nawe ahubwo ariwe yenda none agiye guhinyuza bya bindi ni ukuvuga ko uwo nguwo aramutse ataje ngo ahinyuze byavuzwe abantu ni ukuvuga ngo bafite kubatwara aho babajyanye aho bashaka ariko n'ubundi ibyo bintu twabihawemo umuburo tubwirwa yuko ngo tugomba kujya tumera nk'abakristo b'abandi b'iboroya baratubona mu byakozwe n'intumwa igice cya 17:11 ngo bafataga umwanya wo kongera gusuzuma kugira ngo barebe niba ibyo Pawulo yababwiye ari ukuri ndetse no mu ntambara ikomeye yatubwira ibya Ecriture Notre Sauvegarde ibyanditswe byaranenga bidukingira nabyo biba bigomba kudufasha kugira ngo tuvuge tuti twongere tugere dusuzume turebe ko niba bihuye n'ijambo ry'Imana niya magambo mwanya twabonye yaba ariya bagoroza mu gihe cya 16 bababwira bati nibyo bintu turi kubabwira mubisuzumishe ijambo ry'Imana mukabona nta kuri kubirimo twiteguye kubireka birasaba yuko wowe uri kwigishwa ufata umwanya wo gusuzuma ibyo bintu bitabaye ibyo ngibyo satani ashobora gukoresha ingabo ze ugasanga wowe n'ingabo ze akakujyana aho yishakiye kandi akakuzerereza kure Yesaya ntabwo amagambo nyasoma Yesaya igice cya 9 niho batubwira ngo abayoboye ubu bwoko bari kubuyobya ariko n'abemera kuyobywa nabwo nabo bari kurimbuka kugira ngo ibyo rero bitaba ni wa mugani tego satani mubwira ni satani w'icyo akora araza agaterwa urujijo maze abantu bagize bakagira bate bakikomereza iyo nzira bakarorongotana bakaba bagiye kurimbuka aya magambo ari mu murimo wa Gikristo hari amagambo muri serivisi kretiyen nko kuri iyo paje ya 266 ku isubi ya mbere avuga ngo le jour vient où les rois et les grands de ce monde souhaiteront pouvoir échanger leur place avec le plus humble des Africains qui a mis son espérance dans l'évangile. Ariko noneho bakatubwira ko amagambo ava mu gitabo ava mu nyandiko The Southern Swap umurimo umurimo mu majyepfo ni kuri iyo ngingo turaza kurebaho yewe aho bakongera bakakomeza none kuri iyo nyandiko niyanditswe mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 20 1891 biri kuri paje yaho ya 12 none bakongera katubwira ngo Dieu apporte le même soin à amener les membres de la race africaine à le servir qu'il a apporté autrefois à Israël. Et il y a un
bati ibingibi bishobora kuba ikintu dushobora guheraho. Hanyuma baravuga ngo umunsi igihe kirageze ubwo abami n'abakomeye muri iyi si bazifuza guhinduranya imyanya yabo n'aba bagabo baciye bugufi b'Abanyafurika, bashyize ibyiringiro mu butumwa bwiza. Akongera kuri no kuri asubira kabiri ngo Dieu apporte le même soin à amener les membres de la race africaine à resservir qu'il en a apporté autrefois Israël. Ngo Imana nayo yita ku Banyafurika, yita ku bakora Abanyafurika kugira ngo bayikorere nk'uko nabwo yitaye ku Bisirayeli mu gihe cyabo cya kera. Urumva ko aya magambo yamfashe gutya gusa atazi ahantu yaturutse, atazi n'impamvu zayo, kubera ko n'aya magambo ariko ayabanziriza n'akurikiyeho ntabwo turi kuyabona, nta n'ubwo bayasomye ngo barebe aho hantu. Nizo mpamvu nshaka kugira ngo noneho mbereke aya magambo yaturutse. Aya magambo nidusoma ekamiten erasubi tukatubonye erasubi tukatubonye nimwe ni muri bibiye neza aratubwira ayasubi turi kubona ko nibyabaye kuri muri cya giti kuri iriya page ya 12. Reka noneho kuko nubundi iyo reka ndongere inamba sangize inyandiko kugira ngo noneho mbereke n'ukuntu namwe mfite guhita mubibona neza. Reka noneho duhite tureba mbere kuko aya magambo tujya tuyabona kuko ni inkanda neza kuri aya magambo aho ngaho batubwira kiriya kihamya cyavuye birahita binyara kuri iriya paje y'icyo gitabo y'aho aya magambo yavuye. Mureke nongere ngarukeho nike basa nongere nyene nyagaruka amagambo kugira ngo noneho mbite mbereka ukuntu nyine amagambo tuyagwaho neza kuko aya magambo duhita tugwa kuri iyo paje yayo. Ndibwira ko muri kunkurikira neza, abari kunkurikira kuri tuzabona ko abari kuri zo muraza kwibona muraza kwibereka. None ni nkanda kuri aya magambo aha byaturutse mbere kuri cya gemye cya mbere bigiye guhita bitujyana kuri paje yayo. Aya magambo ahari ipaje yarasizira muri kuyibona neza ni matoya, ariko noneho reka nzamuke na mereke mbereka aho igitabo cyaturutse. Murabona ko umutwe wayo baratubwira ngo our debt to the colored people, inshingano dufite kuri abantu bafite urutaro rwacu, mbese bafite kurere kurere zone de kurere aba bantu ukuru bita zone de kurere. Ndetse noneho nimureba muri icyo gitabo cya Service Chrétien kuri iyo paji ya 266 muzasanga batubwira ko ngo les gens de couleur kuri paji ya 265. Ibi byose bivugwa aha ngaha ETL batangira tubwira ngo kuko ni mu kigo iki kigo cyose bari gutanga bavuga ngo diverses branches du travail missionnaire ahantu uburyo bwose inzego zose zose dushobora kuba gukoramo umurimo tugomba gukora umurimo niho ahangaha ahera avuga ngo dans ce pays existe un vaste champ où l'on n'a pas travaillé. Muri iki gihugu dans ce pays muri iki gihugu hari ahantu henshi tutari
twagombye kuba twarakoze tutari twakora. Les gens de couleur au nombre de milliers doivent inspirer considération et sympathie et tout, à tout vrai disciple du Christ. Abo bantu babirabura bagomba nabo kwitabwaho tukabagezaho ubutumwa. Reka ibi byose ntabwo mbize bikomeza, ariko reka mbimenye ahangaha no kuri ya ngingo ari yatuvuga ngo le jour vient où les rois et les grands de ce monde souhaiteront pouvoir échanger leur place avec le plus humble des Africains. Urabona ko amagambo yose muri service chrétien amagambo yose niho turi kuyabona niko urumva ko ari guru nari. None iriya ngingo iriya ya mbere nyimara kwikirikaho mwabonye ko amagambo nahise ngwaho ngaya ahariko. Icyo gitabo ni cyo batubwira ngo the Southern Work, umurimo mu majyepfo, umurimo w'abakuru mu majyepfo. Icyo kintu iyo ngingo ntabwo mingiye guhita nkomeza nangwa amagambo yose nyabereka yose, ariko murabona ko arakomeza agakomeza noneho akaza kugera kuri aho amagambo ari ngaho. Ntabwo ariko ngiye guhita nyabasoma turagaruka umwanya, ahubwo reka nono turebe nanone ya ngingo yindi. Iyindi nanone iyindi ya kabiri nanone nayo nibikora kuri bwa buryo nk'uko bikoze mu mwanya, nayo ihise igenda itujyanye kuri iyi page yindi nanone ngaya amagambo yayo ahari ni kwisubi noneho ya cumi n'imwe kuri nakore kuri page ya cumi n'imwe ku isubi yawe ya mbere niho ayo magambo nayo ngaho turi kuyabona. Noneho ahangaha mu mwanya reka noneho mbereke indi nyandiko ijya kuba nini kuri iyi, ariko murabona ko aya magambo yose ni hamwe hano ari urabona ko ni ya yandi n'umwuni nikomeje yaho kuri urabona yose ko yavuye ahantu hamwe. Ahangaha yari ku isubi ya cumi n'imwe na kuri paji ya cumi n'imwe ku isubi yawe ya mbere. Reka noneho rero mbereke noneho ahandi nanone ayo magambo noneho nyanya y'abanyahe ku buryo burambuye kugira ngo turebe neza aho ayo magambo kwa magambo atanzwe. Umuja w'Imana nabwo reka ngiye kubasangize iyi nyandiko ubwo nacyo nakoze igifaransa nicyo menyereye nagize nyakira mfatano z'inyandiko y'igifaransa, ariko icyongereza nanone ubwo namwe mwahite muze kugera murebe muhite mureba ko byose bihuye, dore uko byatumaga biriya byose byandikwa iriya muri la paix de Ellen White à l'église. Reka nyabasangize none tubivuge turi muyafite imbere yanyu namwe. Namwe muyafite imbere yanyu none tuyarebe twese hamwe. Dore ngo kuko amagambo atubwira section 1 la paix de Ellen White à l'église. Iyi nyandiko ibatubwira ko ni note umuja w'Imana ari guhamagarira itorero Cet appel fondamental a été lu par Ellen White à 30 dirigeants de l'Église le 21 mars 1891 en relation avec la session de la conférence générale de Battle Creek, Michigan. Iyi nyandiko umujakazi yayisomeye abayobozi 30
bari bari aho ngaho ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu muri 1991 mu gihe babaga bari kwitegura inama ya conference générale kubagiragira. Des copies ont rapidement été fournies aux hommes clés et en particulier aux principaux ministres du Sud. Et za copies zarakozwe zihabwa abantu bamwe bafite inshingano cyane cyane abakozi bakora mu majyepfo. Plus tard, cet important message a été publié dans un dépliant de 16 pages. C'est l'article d'ouverture de l'œuvre d'ici au Sud. Nyuma yaho izo nyandiko izo kopi zo gukorwa zaje kuzahurizwa hamwe mu kantu k'aka dokima agatabo gatoya gafite impapuro 16 kavuga ibyerekeranye n'uburyo bagomba gufungura umurimo mu majyepfo. Murumva ko ibya bindi twatugiye turi kubona hariya ibyo byose ni ibikorwa ukuntu bagomba gukora umurimo mu majyepfo. Notre devoir envers les personnes de couleur. Inshingano dufite kuri bariya abantu babibikana. Bariya abanyamahanga, bariya abirabura, uri bwo kuba muhanga kuvuga ngo abigore ntwari bavuga ariko ngo les hommes de couleur nibwo niyo mvugo bahisemo kugira ngo yende tumvikana nabi. Il y a eu beaucoup de perplexité quant à la façon dont nos travailleurs du Sud doivent traiter la ligne de couleur. Hari ibintu bimwe rwose byibazwaho cyane uburyo abakozi bacu bari mu bakora mu majyepfo uburyo bafata bariya abantu babirabura. Certains se sont demandé jusqu'à quel point il fallait céder au préjugé qui prévalait contre les personnes de couleur. Bamwe bari kwibaza bibaza kugeza ryari abantu bazagomba kwiba kugira kubara intekerezo zabo kureka intekerezo zabo baba barihizemo ku byerekeye kuba abantu b'abirabura. Le Seigneur nous a donné la lumière sur toutes ces questions. Imana yaduhaye umucyo kuri ibyo bibazo byose twibaza. Il y a des principes énoncés pas dans sa parole qui devraient nous guider dans le traitement de ces questions embarrassantes. Haro umucyo dufite mu byanditswe Imana yatanze umwami wacu yaduhaye uburyo bigomba kudufasha mu kugira gukemura ibyo bibazo bituhangayikishije. Le Seigneur Jésus est venu dans notre monde pour sauver les hommes et les femmes de toutes les nationalités. Umwami wacu Yesu yaje muri iyi si kugira ngo akize abagabo n'abagore bo batitaye kuri baturuka. Il est mort autant pour les personnes de couleur que pour la race blanche. Yapfiriye bariya abantu birabura nk'uko nanone natwe nk'uko natwe yadupfiriye. Jésus est venu pour répandre la lumière sur le monde. Yesu yaje gutanga umucyo kuri iyi si yose. Au début de son ministère, il a déclaré sa mission. Ubwo yagitangira umurimo we, yerekanye icyari kimuzanye. Niho yavuze ngo, yatanze amagambo avuga ngo, L'esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour annoncer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour en renvoyer libres ceux qui sont meurtris, pour annoncer l'année de grâce au Seigneur. Ayo magambo no tuvuga ngo umwuka w'Imana bakobwa ari kuri njye yanyo kugira ngo ntange ubutumwa bwiza ngeze ubutumwa bwiza ku bakene no mbohore na nkize abarwayi bafite umutima umenaguritse kandi noneho nkize nanone abo ngabo bari imbohe mpumure impumyi
ayo magambo ari muri Yesaya igice cya 61 ku murongo wa mbere ndetse no muri Luka igice cya 18 mwagiye mu yasome neza amagambo urwo nanye nandi kwavuga mu nyanya magambo ayo ngayo ayo magambo ari kuyavuga kwabwira ari muri kuri kiya cya gikaga tabo gatoya ki mapro 16 bakuze no hanga kuri page ya 9 ku murongo wa mbere no amagambo tuyabona ubwo muri yayo nigeze kubereka icyongereza hano kandi aga nkahita bereka igitabo ntuzaho byose byaturutse ngaho ayo magambo ayo rero noneho ntabwo basomere byinshi ngo nkomeze ahubwo reka ngende ngere kuri ya magambo ya yindi ngere mpere wo kuri isubi aho ahangaha ngere kuri ya 11 ahangaha umuja w'Imana naratubwira ngo iriya eno à Saint-Louis, alors que j'étais agenouillé en prière, ces moments étaient présentés comme s'ils avaient été écrits avec une plume de feu. Et à Chizumaka, au Gonarindi, à Saint-Louis, à Itroa Saint-Louis, au Goyari, à Fukamie, à Ribusenga, à Magambo, à Moujebo, à Voyandichi, Chizwe, et Karamu Yumurio. Ayo magambo aravuga ngo vous êtes tous frères mwese muri abavandimwe l'esprit de Dieu s'est reposé sur moi d'une manière merveilleuse et des questions ont été ouvertes en ce qui concerne l'église de Saint-Louis et d'autres endroits aho ngane umwuka w'Imana yanjeho mu buryo rwose bwiza bw'igitambo tangaje ku buryo ibyo bibazo byose byahise bingaragarira ku byerekeranye itorero rya Serui n'ubundi bice biri aho ngaho l'esprit et les paroles de certains égards à l'égard des membres de l'église étaient une offense à Dieu. L'esprit et les paroles de ce ama uburyo intekerezo z'abantu zitwaye cyangwa se n'amagambo bakoresha yareba bari abizera aho ngo muri iryo toro rya Serui ni c'est une offense harimo gutuka Imana. Il ferme la porte de leur cœur à Jésus. Baba ari gufunga bagufunga imitima yabo bagufungira urugi bafungira urugi abo ngabo bashaka ko bagumye kuza kwiha Kristo parmi les membres aha ngaha naho mwumve neza parmi les membres de Saint-Louis qui croient à la vérité il y a des personnes de couleur qui sont vraies et fidèles précieuses aux yeux de Dieu, du Dieu du ciel, et elle devrait avoir autant de respect que n'importe quel enfant de Dieu. Moura va nibizera bari hano mu itorero rya Saint-Louis. Harimo abemeye ukuri. Harimo abo birabura. Qui sont des vrais fidèles, précieuses aux yeux du Dieu du ciel. Et elle devrait avoir autant de respect que n'importe quel enfant de Dieu. Ceux-ci leur ont parlé durement. Où les hommes ont méprisé l'achat du sang du Christ et ils ont besoin de la grâce transformatrice du Christ dans leur propre cœur, afin qu'ils puissent avoir la tendresse pleine de pitié de Jésus envers ceux qui aiment Dieu avec toute la ferveur dont ils sont eux-mêmes capables. Avant de dire ma gambo, à caricher. Yone ndetse no yokubi bagiye bakoresha basuzugura abo birabura
bari nuko basuzuguye agaciro k'amaraso ya Kristo we abo bantu bakeneye imbabazi zihindura izo mbabazi za Kristo mu mitima yabo bakeneye kugira ngo bashobore kugira umutima w'impuhwe wita kuri abo ngabo bakunze Kristo n'ibyo Imana ishaka kubakorera bose. La couleur de la peau ne détermine pas le caractère de la cour céleste. Ibara ry'uruhu rwacu ntacyo rigira hagati ntacyo rigari ryemeza imbere y'ubutegyo yo mu bikari byo mu ijuru. Murumva ko ingingo ya 11 ndeye kubasomera bari kutubwira yuko ira ngingo ya 11 ni yayindi nanone nabo yari twa uko iby'abirabura ngo murumva ko ibintu ngo byari kwa mu itoro ryahe rya Saint Louis. Si vous invoquez le Père, qui juge selon l'œuvre de chacun, sans acceptation de personne, passez le temps de votre séjour ici dans la crainte, car vous savez que vous n'avez pas été racheté par les choses corruptibles comme l'argent et de l'or, à cause de la vaine conversation que vous avez reçue de vos pères par tradition, mais par le sang précieux de Christ, comme les d'un agneau de sans tâche, après avoir purifié vos âmes en obéissant à la vérité jusqu'à l'amour sincère des frères. Veillez à vous aimer les uns les autres d'un cœur pur avec ferveur. Vous avez dépouillé le vieil homme de ses œuvres et vous avez revêtu de l'homme nouveau qui est renouvelé dans la connaissance à l'image de celui qui a créé. C'est pourquoi il n'y a ni grec, ni juif, ni circoncis, ni incirconcis, ni barbare, ni scythe, ni esclave, ni libre, mais Christ est tout et en tous. Revêtez-vous donc comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, d'entrailles, de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur et de longanimité. Aya magambo nsomye menshi ariko yari kuyosubiya 11 kuri enuza ya kabiri ahangaya ari kongera kwereka ko ngo abantu bose bari bamwe ko abantu bagumye batagumye kugendera ku byo bari barabwiye barahawe n'ababyeyi bacyo mu byo mu mihango yabo bari basanzwe bafite kuko ibyo bintu byo gusuzugura birabura ntabwo nashoboye kubona uburyo nabita mbereka ukuntu byari bimeze nuko muri kiriya gihe barabirabura bose babanywe abanyafurika babona abanyafurika nuko bari baravanywe bari baravanywe muri Afurika bajyanwa guhinga muri bira bitabo byo bajya guhinga mu mirima yo muri Amerika. Reka mbabare muri ntabwo kuko dufite igihe gisa gitoya byose mbivuga aha ngaha mureka bwo simwitire ku isubi yawe ya 14 niba nibuka neza ko ari 14 aho ari amagambo mwe ndi kubabwira aho dite tuyabona neza nubari ku isubi yawe ya 14 hanyuma tubwira ko akaenda kuri ya 13 ya 13 ku isubi yawe ya kabiri tubwira ku ipande ya 13 ku isubi ya kabiri tubwira ngo je demande à toutes les églises de notre pays de faire attention à leurs propres examens. Examinez-vous-même pour savoir si vous êtes dans la foi. Mettez-vous à l'épreuve. Ne savez-vous pas vous-même que Jésus-Christ est en vous si vous n'êtes pas réprouvé? Alors, je demande à toutes les églises, rwa kabiri rw'abakorinto igice cya 13 murongo wa 5 ko rwa rwa kwisuzuma bakareba ko niba bahagaze mu byizerwa niba koko babantu bakiri mu kuri
Nsimbukire kuri ako gasoma. Les hommes peuvent avoir des préjugés héréditaires et cultivés, mais lorsque l'amour de Jésus remplit leur cœur et qu'ils ne font plus qu'un avec Christ, ils ont le même esprit que lui. Si un frère de couleur s'assit à leur côté, ils ne seront pas offensés et ne le mépriseront pas. Ahangaha kuri iyi sura ngo yigisha ubugenge cyangwa kuzimukiraho aratwaka ngo les hommes peuvent avoir des préjugés héréditaires abantu bagomba hari ibintu bashobora kwibwira mu ntekerezo zabo byari byo babwiwe n'abandi nanone bakurikiye none bagumye kugenda bigishwa écritive mais lorsque l'amour de Jésus remplit le cœur iyo urukundo rwa Kristo rwuzuye umutima écrit avec Christ. Non, bakaba umwe na Kristo. Ils ont le même esprit que lui. Abo bantu bafite umwuka umwe, nako bafite umutima umwe nk'uwa Kristo na none. Si un frère de couleur, ça si à leur côté, iyo umwirabura abicaye iruhande, ils ne seront pas offensés et ne le mépriseront pas. Ntabwo bazumva bahari icyo bibatwaye basuzuguritse. Ils sont en route vers le même ciel. Et seront assis à la même table pour manger du pain de ntabwo bagombaga kuba bagomba kwegerana n'abo bashebuja b'abazungu ngo bicare mu itorero bari muri eglise hamwe bari mu itorero hamwe ariko muri urwo rusengero bari hamwe ariko noneho bo ngo babashyira ku ruhande ntabwo bashaka kwegera abo bazungu nakunze kujya n'ingaruka kuri ikintu mpuzana ariko mwari mutekereze iyo Pawulo ahingutse hano nk'aho ngaho ariko abwira ati ibi ni ibiki murimo mbese byashoboka yuko ababira none ni ya magambo ari kutubwira bati niba abo bantu koko ari abakristo ntabwo ni ukuvuga ngo umutima wabonye ko uhuye n'uwa kristo niba uhuye n'uwa kristo rero ntabwo wabonye kuvuga ngo uyu ni umwirabura ngo nigireyo ngo bumve bibateye ipfurwe yuko umwirabura yabegera aho ngibyo byari byaraturutse hehe kwa kundi y'ababirabura n'ubundi bari baravanywe muri afurika barajyanywe ari abacakara bagakoreshwa imirimo y'uburetwa bakaba ari insuzugurwa ziri hariya ntabwo bumvaga ko abantu nk'abo ngabo koko bagombye kubegera urumva n'umwana yakunze wakuze agasanga ari uko ibintu bimeze abo bose basuzugurwa bari hariya byabaga ariko kuri bo bibagoye kugira ngo bemere ko umwirabura azabegera iruhande rwabo noneho rero aya magambo nizo mpamvu kiriya gatabo nyine bavuga ko ibyo byari byaratumye abo ngo mu majyepfo umurimo mu majyepfo nawo udakorwayo reka ubwo ngiye guhita mbaaho ushaka kugira ngo ngere reka ngiye kuri isubi ya 14 14 ya kabiri atuvaho lorsque le peuple hébreu souffrait d'une cruelle oppression sous la main de ses maîtres ubwo ubwoko bw'isirayeli bwabaga buri kurenganywa buri kurenganywa n'abashebuja babo le seigneur les a regardés et a appelé Israël son fils Kristo umwami wacu yarabarebye noneho koko nibwo abita akavuga ko ahita avuga ati nubwo nabaho n'abana banjye areba Isirayeli avuga ko turwaho kuganya iradomande amoyize d'aller voir farawo avec son message yahise abwira Mose ngo nagende ajye kure amanunga ubutumwa ngo Isirayeli mon fils mon promene je te dis laisse aller mon fils afin qu'il me serve.
nibwo yabwiye Imana umwami yahagurukije yabwiye Mose ati genda ujye kureba Farawo umuhe ubutumwa umubwire uti Isirayeli nubwo n'umwana n'umuhungu wanjye ndekere ko umuhungu wanjye w'imfura agende rese umureke agende ajye kunse ajye kunkorera. Le Seigneur n'a pas attendu que son peuple sorte et se tienne à triompher sur les rives de la mer Rouge pour appeler Israël son fils, mais alors qu'ils étaient sous l'oppression, dégradés, abattus, subissant tout ce que la puissance et l'invasion des Égyptiens pouvaient imposer pour leur rendre la vie amère et les détruire. Alors Dieu prend en charge leur cause et déclare à Pharaon, Israël, mon fils, mais mon premier-né. Le Seigneur umwami wacu ntabwo yategereje ko ubwoko bwayo busohoka baza kuva mu buretwa bwo muri Egiputa bwitegereza ko bwambuka iminyanja itukura kugira ngo bita umuhungu w'imfura ahubwo byose yabibakoreye yabibise n'icyo gihe bari bakiri muri ako karengane muri uko bakorerwa ubucakara bakubitwa ubwo baga bakorerwa batsinda batsikamizwa n'ibindi byose abanyegiputa bakoreraga icyo gihe nibwo ntabwo yose Imana yarahumye rabiyo icyo gihe nibwo yabavuze ati Isirayeli ni ubwoko bwanjye niho noneho. Quelle pensée et quel sentiment le message a-t-il suscité chez Pharaon? Son peuple, mes esclaves, ce que le plus humble de mon peuple méprise, le Dieu d'un tel peuple, je ne m'en soucie pas et je ne laisserai pas aller Israël. Abanga bacakara banjye abangaba n'umwe mu bantu banjye baba mu Giputa ba bandi wicishe bugufi n'abasuzugura abonga Imana yabonga y'abantu nk'abangaba iyo ntacyo numva ntakibwiye ntabwo nzabareka ngo bagende ntabwo amagambo umwe kubasoma cyane reka ahubwo nsimbuke kuri isubi none ikurikiye noneho cyangwa se reka dukomeze rero tuyagabanyize Dieu d'inter avuga mais la parole du Seigneur ne reviendra pas à lui sans effet et accomplira la chose pour laquelle elle a été envoyée ariko ijambo ry'Imana ntabwo rijya rigaruka ubusa rikora umurimo n'ubundi Imana iba yari icyo iba yaritangiye bari kugomba kugira ibyo ariko rikora umurimo waryo le Seigneur parle d'une manière non équivoque et dit laisse-le mon fils afin qu'il me serve, et si tu refuses de le laisser aller, voici que je ferai mourir ton fils, ton premier-né. Et le Seigneur, il m'a dit, nanjye nice umuhungu wawe w'imfura ndaza mwice nibyo ndagira ngo murabyibuka neza ko byagenze amateka mu Egiputa nyuma yaho kuko Farawo yaciye bugufi arayereka noneho dore y'amagambo noneho akurikiye uko yabivuze Dieu ne soucie pas moins des âmes de la race africaine qui pourrait être gagné à le servir qu'il ne se soucie d'Israël y'amagambo noneho murumva y'amagambo yandi bavuga ngo Imana yita ku banyafurika Dieu ne soucie pas moins des âmes de la race africaine niho muzakazi Imana gikobwa ati ntabwo noneho Imana ntabwo Imana
ntabwo Imana yirengagiza kwita ku Banyafurika bashobora kuba banabo bayikorera nk'uko ntabwo icyo gihe yabikoreye kuri abo Bisirayeli. Il existe beaucoup plus de son peuple que ce qu'il lui a donné dans le travail missionnaire parmi les peuples du Sud. Hari abantu benshi muri amajyepfo bashobora kuba barakoreye bakora umurimo kuri abo bantu bose muri mu kigero cy'amajyepfo et particulièrement parmi la race de couleur ku buryo bw'umwihariko muri abo birabo. N'avons-nous pas une obligation encore plus grande de travailler pour les gens de couleur que pour ceux qui ont été plus favorisés? Mbese nta muturumba nta nshingano dufite ikomeye yo gukora umurimo kuri abo birabura ba de couleur nk'uko nabo tubikora kuri abo nabo bagize amahirwe yo kuba kuri abo bandi bafite batigeze bajya muri ubwo bucakara. Qui a tenu ce peuple en servitude? Ninde washyize abo birabura mu bucakara? Qui les a maintenus dans l'ignorance? Ninde bandi babashyize muri uko kutasobanuka muri ubwo bujiji? Et a poursuivi une politique d'avilissement et de brutalisation? Le fracassa a ignoré la loi du mariage, a ignoré la loi du mariage, brisant la relation familiale, arrachant la femme au mari et le mari à la femme. Ni bande ba kize muri ubwo bugiye cyo ba koma bahamije muri ubwo bujiji ni bande bakaba barakomeje ubuyo politiki ayo mikorere yo kubagira abacakara no kubagira nabi bakabategeka no kutubahiriza itegeko ryo gushakana bagasenya umurunga w'umuryango bagatwara abagore babo bagatandukanya n'umugabo bakamutandukanya n'umugore we. Si la race est dégradée, niba abo bantu kuko bagaragara ko bagiri hasi cyane, si elle est repoussante dans les ses habitudes et ses manières qui la rendisse. Niba ubwabo nabo bumva ko bagomba kwibera ku ruhande bakarushaho kubahunga, si mwebwe mwabagize muri? Les blancs ne leur doivent-ils pas beaucoup? Mbese abazungu nabwo mwumva ko mufite inshingano ikomeye kuri bo? Après qu'un si grand tort leur a été fait, ne devrait-on pas faire un effort sérieux pour les élever? Tumaze kubona yuko twabakugire nabi, murabona tudakwiriye kugira icyo tugomba gukora kugira ngo tubazamure. La vérité doit leur être transmise. Ils ont des âmes à sauver aussi bien que nous. Ukuri kugomba kubagira kugomba kubona ukuri kw'ijambo ry'Imana, ukuri kugomba kubageraho. Nabo hari imitima ikigomba gukorwa, hari abantu bagomba gukira, bagomba gukira. Iyo ngiyo ni ingingo iri kuri paji ya 14 ku isubi ya 4. Ntabwo nakomeza kusoma ibindi byinshi, ibyo namwe ibindi mwazagira mukabireba. Ariko nanjye mwabona ko ayo magambo ari kuva kuri ibyo bintu bya kuri icyo gihe cyari kiri muri Amerika y'Amajyepfo. Murumva rero ko ku bandi bantu batagize abasobanukirwa impamvu y'ibyo bintu byaturutse, murumva ko bahita bavuga bati ati dore Abanyafurika nibo batangaho icyo kintu barakivanye. Ariko urumva ko utari byo ariko byavugaga, kuko mu majyepfo, ayo majyepfo ya Afurika nako abo banyafurika ni abo ngabo bari barajyanyweho ubucakara, bari bari muri Amerika bari barajyanyweho ubucakara bari barajyanyweho ubucakara. Reka ndebe niba hari imaje nashaka numvaga.
ntabwo nyibonye igezeho ariko ntacyo twaza kongera kubigaruka yenda muri aya masaha twahanye naza kuza kwereka iyo image nkabereka uko ubwo bucakara ukuntu bwakorwaga bavanaga abantu benshi muri Afurika hajyanwa amamiliyoni bavuga ko yagera mu biliyoni zirenga 10 zajyanwe muri Amerika nizo mani nibo bari batuye muri Amerika ibyo byose abari muri Amerika rero bitwa ni Abanyafurika nk'uko natwe aho turi tuba turi mu bindi bihugu hose ubundi burakorewe bavuga ati uri nguyu aho waturutse n'ubundi ntabwo bikuvaho uri Umunyafurika aho waba uri hose ushobora kugera wagera no mu Bushinwa ukabona umuntu w'igikara ukavuga ati uyu ni Umunyafurika ibyo niko biri ibyo ni izo mpamvu ariya magambo numva ko umuja w'Imana yabivugaga ntabwo yavugaga yuko hari igihe kizagera abantu bo muri Afurika hakagira icyo kintu cyo kukizabayo hari amagambo nimuzasoma igitabo nayo kitwereka batubwira ukuntu umurimo wakomejwe mu bihande byo muri Afurika y'Amajyepfo ukuntu umurimo nimuzashobora kubona n'ibindi bitabo tubereka ukuntu umurimo wakomeje kugera nyine ukomeza ugana muri ibyo bice by'abirabura ndetse niho haje kuko byageze ubwo abo bayobozi nabo batabyitabira uko bikwiriye ariko icyo nicyo cyakozwe nuko hakozwe umuhungu wa Madamawe twitwa Willy niwe watangiye icyo bita ligne irregulier abo ngabo bari gukora batagendeye ku mategeko ya General Conference bahise batangira iyo bita ngo l'étoile de Matthieu inyenyeri yo mu ruturuturu bakora umurimo bagenda bagana muri icyo gihe cy'abirabura ariko bakomeza abona ubwo niho batangira gukora abakorerabushake mbese batagendera ku mategeko ya conference ni ukuvuga ngo n'ubungubu icyo twavuga icyo gihe bimeze bityo n'abandi bwira abarya bari kugiye kubona conference ubungubu n'abandi batagiye kubona conference ibyo rero tuzongera kubigira umwanya ngo tubigarukeho tugerageza kureba neza mbese nk'abantu ba Kristo turi mu gihe cya nyuma tubifitiye inshingano yo gukora umurimo uheruka mbese twe tukaba duha tuyumva tukaba duhagaze ndagira ngo kiriya gihamya muri bibonye neza cyangwa se n'undi wenda niba hari ugifite inkingimira twatangira gutanga n'undi busobanuro ntabwo biriya byavuga ko hari igihe cyagenwe ya runaka cyari Imana yari yarateguye yuko izagera ubwo izahamagara abanyafurika ngo nibazenguruke isi kugira ngo babwirize ubutumwa nizo mpamvu y'amagambo yo kubabwira nti ubwo butumwa bagomba kubwiriza bwari ubuhe nicyo kintu niba tugomba kwibazaho mbese ubwo butumwa bari kubwiriza burahura bute mbese hari aho buhura neza ku buryo bavuga ati dore ubuhanuzi bwavugaga iby'ubwo bwa banyafurika bazahaguruka dore ubwo buhanuzi aho buriho tububona ari ibyo nzi bagendaga bamwe bahimbahimba bakoresheje bakagerageza gushaka mu kintu kugira ngo bagerageze gutsinagira kiriya kintu ariko mwibuke yuko twabonye yuko umurimo n'ubundi ntabwo tuzongera tubeze kongera mbigarukeho nuko umurimo uhagurukiye rimwe muze mu buryo bwabibona mu ntambara ikomeye kiriya gice cya 20 kwatwereka ukuntu umurimo uhagurukiye rimwe nk'uko mu kinyejana cya 16 umurimo nawo uhagurukiye rimwe niko no kuri kiriya gice cy'ubutumwa bwa bugorozi bw'ibyahishe 14 buriya mucyo w'abamarayika batatu buriya mucyo buriya mu gihe cy'14 babwira gukongeza ibyahesho 18 uriya mucyo nawo nawo atubwira ko uko ahagurutse nabyo ni kimwe n'uko nabwo muri iki kinyejana cya 16 Imana yaragiye ihagurutsa abantu hirya hino ku mpande zitandukanye hose hari abo yahayo yagitanze icyo kintu cy'umubyutse kigatuma abantu basobanurira bagafata umwanya wo kujya ku byanditswe umwuka w'Imana ukabayobora bakumva ko ari ikintu cy'impinduka kigomba kuba ni nk'uko ni ukore byose byagiye Imana agiye ikora umurimo ntabwo rero no byashoboka bya sinzi kuko aho byaba bituruka kugira noneho noneho muri iki gihe cyo cya nyuma turimo nabwo noneho hagire abantu bamwe gusa bonyine b'abanyafurika ari niho noneho nge nibazaga bamwe nge mbabaza nti niba muvuga ngo ni mwebwe none se ko mbona hari n'abandi bari hirya hino nabo bari gukora umurimo mbese mbona bisa byose bihura nk'ibyo muri namwe murimo muri kubwira abahungu bayo kuba cyangwa se muri kubwira itorero yuko hari ibyo ryirengagije mwese ari cyo muhurizaho
mbese ntabwo mwaba uri gukora umurimo umwe, kuko uwo murimo turi kumwe turi gukora tuke duhamagarirwa n'ariya magambo yo muri Yesaya igice cya 58 yo tukubwira abahungu ba Yakobo yuko tukabwira iby'ibyaha byawo kugira ngo abantu bihane. Ku kwihana nta kwa kundi ni nanone ukubona kugaruka ku kwihana kwa Laodikiya, mwibuka ko ariya nama y'umugabo wo guhamya bagomba kugarukamo. Iyo nama y'umugabo wo guhamya rero niba kuyigarukamo nundi iyo ibintu tuzagira kigaruka gitsindagire neza, twagombye kwibaza niba abo bose bose baba bari kugenda bagaragaza bimwe ibintu itorero ryateze umusoro ritakoze ku murimo uko bikwiriye, mbese abo ngabo bose niba nabahe noneho baba barihagaze cyangwa se bumva iyo nama y'umugabo wo guhamya. Ngira ngo ni ikibazo kimwe twagombye kuzarushaho kwibaza tukisuzuma neza tukareba niba iyo nama y'umugabo wo guhamya abo yabwiwe aravuga ngo ni abadivantisi b'umunsi wa karindwi, ariko niba yarabwiye abadivantisi b'umunsi wa karindwi n'ayo matsinda akaba aragiye ava muri abo badivantisi b'umunsi wa karindwi, none se ayo matsinda yose tugenda tubona hirya hino ni tuvuga ko yemeye inama y'umugabo wo guhamya? None se muri abadivantisi b'umunsi wa karindwi ko hariho tubona hari itorero nanone ko harimo abadivantisi reforme bafite n'igihe batangiriye, noneho abo banyafurika bo bajeje ubundi muri imyaka 80? Kuki se noneho ahubwo abo bareforme baba batari bo ahubwo benda bari barahanuwe? None se niba bareforme bari baje bavuga ko bari kwemera ibintu bemeye inama y'umugabo wo guhamya, abo bandi bo kuki batagenda basanga bareforme ahubwo? None se ko kuri ubu ngubu nanone hari abandi ubu ngubu bari kugenda birukanwa aho basengeraga mu itorero basengeragamo kubera ko bari kuvuga ibintu itorero ridashaka kumva bakirukanwa? Kuki baho ngubu bataza ngo rero basange aba ngabo nanone biruka mu myaka uriya myaka 80? Mbese ubwo ntabwo uri kubona imikorere ya Satani, uburyo uri gutera urujijo bituma ahubwo abantu badashobora kumva ikibazo dufite kiremereye. Icyo kibazo kigomba kubwirwa Laodikiya, kigomba kubwira Laodikiya kwihana. Ukwihana kwa Laodikiya kuza muri biriya byahishwe 18 uriya mucyo w'ubugorozi byahishwe 18 uza uje kugira ngo uhe ingufu ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Iriya nshingano abo ngabo ayobora Laodikiya itari ifite gukora kuko yari akazuyaze, na ngicyo ukwihana ntabwo kuri noneho ugomba guhita tubihuza n'iriya nama y'umugabo wo guhamya mu nzandiko z'ibanze promesse d'ecrit kuri paje yaho mu gifaransa ni kuri paje ya 77 mwareba aho bihurira aho batubwira ibyerekeranye n'iriya shungurwa ryabonye umuja w'Imana yabonye ishungurwa ryabaye mu bwoko bw'Imana bitewe n'uko banze inama y'umugabo wo guhamya. Ubwo nyuma y'ibintu tuzongera tubigarukeho, kuko ndibwira ko icyo kintu cyagomba kuzasobanuka kuri bose, bityo byatuma noneho bya bindi bimwe bamwe bavuga bati twebwe ntitwebwe twahamagawe abandi ntacyo bafite kutubwira bariya dore bariya bameze batya bameze batya. Nyaboneka mwirinde mutagwa mu mutego wa Satani. Pawulo mwibuke y'amagambo urwa mbere rwa Pawulo yandikiye Abakorinto, reka amagambo ari ndangirizaho ndetse ariko babwira ati ibyo bice muri guhuzana biri kuva hehe? Ibyo bice mbese biri kubungura iki? Mbese koko ibyo bintu byaba bari kubafasha mu kujya mu murimo w'Imana? Dore uko amagambo yababwiye ati niurigiye kuri igice cyabo cya mbere urwa mbere rw'Abakorinto igice cya mbere yari ababaye cyane, ababajwe n'ukuntu ari kubona itorero ry'i Korinto riri kwifata riri gusubiranamo. Bamwe bati ngewe ndi uwa Pawulo, uburyo ubwenge bw'Imana bunyuranye n'ubw'isi. Reka
ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data yuko ab'ubwenge bw'abantu bahamagawe atari benshi n'abakomeye bahamagawe atari benshi n'imfura zahamagawe atari nyinshi ahubwo Imana yatoranije abaswa bo mu isi ngo ikoze isoni abanyabwenge kandi yatoranyije ibinyantege nke byo mu isi ngo ikoze isoni ibikomeye kandi n'ibyoroheje byo mu isi n'ibihinyurwa n'ibitariho Imana yabitoranije ngo ihindure ubusa ibiriho kugira ngo hatagira umuntu wirata imbere y'Imana niyo ibaha kuba muri Kristo Yesu waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungurwa kugira ngo bibe nk'uko ibyanditswe ngo uwirata yirate Uwiteka wirata ngo yirate Uwiteka. Ibyo ngibyo akino ariko abivuga gutyo ariko ageza iki gice cya mbere ahangaha arantu yari abwiye ahantu yari ari guhinyura iby'itorero ry'i Korinto yari amaze kubonamo ari kuvuga ngo bari kwiremamo ibice niho yababwiye ngo ariko bene data ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ubwo ni igice cya mbere umurongo wa 10 ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe kandi he kugira ibice biremwa muri mwe ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje umutima n'Imana n'inama kuko bene data nabwiwe ibyanyu n'abo kwa Kilowe yuko habonetse intonganya muri mwe icyo mvuze ngiki ni uko umuntu wese muri mwe avuga ati njyeweho ndi uwa Pawulo undi akavuga ati ariko njyeweho ndi uwa Apolo undi nawe ati njyeweho ndi uwa Kefa undi aho undi ati njyeweho ndi uwa Kristo mbese Kristo yagabanijwemo ibice Pawulo niwe wabambiwe cyangwa mwabatijwe mu izina rya Pawulo nshimira Imana yuko nta n'umwe nabatije muri mwe keretse Krispo na Gayo kugira ngo hatagira umuntu uvuga yuko mwabatijwe mu izina ryanjye icyakora nabatije n'abo kwa Sitefana uretse abo sinzi yuko hari undi nabatije kuko Kristo atantumye kubatiza ahubwo yantumye kubwiriza ubutumwa bwiza ariko ntavugishije ubwenge bw'amagambo kugira ngo umusaraba wa Kristo udahindurwa ubusa ibice byose biza ku mugambi wa Satani mwe twe kwishaka kugira imigambo yandi twiyongeraho ahubwo tuvuge ijambo ry'Imana uko riri uko kuri ko kuzaduhuza kandi ko kuzatweza nuko rero data turangirije ahangaha nafashe umwanya muremure nuko nyakuri mubyihanganira nizeye ko icyo kintu mushaka kucyumva neza mukazasobanukirwa nuko ibintu nyine ntabwo byabaga biri mu bushake bw'Imana ntabwo ari umugambi w'Imana ahubwo ibyo by'ibice biba byaje kuko ari Satani wabizanye uwo mubi tugomba kumucyaha tugacyaha n'ikintu cyose cyose gishobora kuba cyatuma haba icyo kintu cyo kwishyira cyo kugira ibyiringiro cyane kugira ibyiringiro bipfuye yo kumva ko ngo ni njyewe ni ukuvuga ngo ntabwo wayiteguye kuba wakumva abandi kuko abandi bose ugiye kubita abanyabyaha ugiye kubita abadashobotse kandi mwese ni muri bano ahubwo
kuko bari muri umwe bari goreka ibyanditswe ku rwego ruhande ndabigoreka ku rundi ruhande n'undi afite ubundi abigoreka ariko ikibabaza ahubwo ni abo ngabo bose nyine n'ubundi bakurikira ibyo binyoma ntibashobore kuba bavuga bati nibura koko ni ukwe kuri tubwirwa ukuri kwa ni ukwe. Nizo mpamvu wowe ubyumva ute? Wowe ubyumva ute? Fata umwanya wowe ubwawe nawe usuzume urebe niba ibyo ubwirwa bihuye n'ijambo ry'Imana, urebe niba ibyo ndi kukubwira nanjye ubu ngubu bihuye n'ijambo ry'Imana, kandi usanze ari kidahuye n'ijambo ry'Imana nanjye niteguye nk'uko bariya baragoze mu gihe cya kinyejana cya 16 twabisomye batubwiye ko baba biteguye kuvuga kuko nabo kubireka ibyo ngibyo bidahuye nanjye ikintu bose nanjye icyo aba kidahuye ni kuri ku ijambo ry'Imana aba ndi kukubwira n'abarwaye wamfashije rwose ubwiyo tudore iki ntabwo ari ukuri nyuma nanjye icyo irangiye kuko naba niteguye nanjye waba ungiriye neza ko naba nanjye ndi kugenda nshyira ibyo binyoma mbi umukubuzo nkubitaho umukubuzo nanjye ndushaho kwerera kwerera mu ijambo ry'Imana n'Imana yibone idufashe kandi dukomeze ya kuri ya saha twahanye muze kuza niba ibibazo bihari tubivuge tubiganire yana tuzashyira dufite gahunda rwose izakomeze tuzagende tubi dushungura kugira ngo tugire ubwo bumwe bugomba kutuhuza kandi ubwo bumwe tugomba kubuhoriza mu ijambo ry'Imana mu cyo ijambo ry'Imana Imana ubundi ubizi kandi bakomeze ndabibasabira nanjye mu misa buri mwe nakoranye musabira mu izina ry'Umwami wacu Yesu amen. Data wera turagushima turaguhimbaza ibyiza utugirira tugushimira aka kanya uduhaye iri jambo ryawe rikomeye mu butumwa utugezaho turakwinginga kugira ngo burusheho kugira umwanya mukire buvugire umumaro muri twe ndagushima data kubwo wongera kutwereka yuko ukuri ku ijambo ryawe kuzahora buri cyose ariwo mucyo tumurikira kandi ariwo utwereka inzira ndakwinginga kugira ngo abene data bari mu bihande bitandukanye ubafashe kandi buje kubamurikira ku myenda guhagarara mu byera waduhaye ngwino tuyobore kandi dukomeze utweze kugira ngo turusheho guhagarara mu nshingano uko bikwiriye dawe gusaba nk'umwana w'umuntu kandi uri mu ijuru data uzi ibindi byatugirira umumaro uri ubitwongere mu izina ry'Umwami wacu Yesu turagushima data amen. Ubwo rero tudaho muri ayo saha ya saa moya y'ijoro turaza kugaruka kuri ingingo ariko tugana noneho namwe mufite ibindi mu nyongerera ubwo turaza kuri ari ibibazo twaweza kubisubiza.